Ababyeyi bafashe iry'iburyo, ntawahakana ibintu biri mu buryo. Turimo turakora ku buryo no mu mahanga basakurirwa ibiryo. Reba iterambere mu rubyiruko, duhoze umutima mu gitereko, umutima n'ubwonko ku gihugu cyacu, nibwo buzima bwacu. Na bya bihe byari bikomeye, wabidukuyemo, ubu turayoboye. Njyewe singiye kubeshya, ni wowe ndeberaho, naragusariye. Ku gipfunsi njye narahakaniye, RPF njye niho nabaniye. Umusaza, umusaza niwe papa wacu, n'irisari niwe nditereye. Amajyepfo, amajyaruguru, iburasirazuba, iburengerazuba no mu mujyi wa Kigali, twe ni Paul Kagame, tuzamugwa inyuma. Papa, papa, urubyiruko natwe ntitwagute ngo turi ku muvuduko. Ni koko turi kwagura amasoko hirya no hino, baraza umusaza ari ku isonga. Papa, papa, urubyiruko.